Emeline wagaragaye mu mashusho ari kwinyaza akoresheje icupa, ari no gusaba abakobwa ngo nibamuhe basambane. Uyu nguyu akaba ari mu maboko atarayewe n'itsinda ry'abantu 8, ubwo bose hamwe bakaba abantu 9. Abangaba bakurikiranyweho na RIB kugira uruhare mu gusohora amashusho yabo cyangwa se mu gusakaza amashusho yabo y'ubusambanyi, aho bacuruza amashusho yabo basambana. Iri ni itsinda ririmo abakobwa 6 n'abahungu 3. Abangaba ubu ngubu rero Emeline nyuma yuko yakomeje kugenda ayavuga ko uriya muntu ngo atari we ari kugenda bihakana, aya ni amakuru aje noneho ari kugenda abikonfaminga neza, agaragaza ko noneho Emeline ibingibi atari buze gupfa kubicika gutyo cyenyege. Ni amakuru rero agiye atandukanye ari kuvuga kuri iri funga ry'uyu Emeline n'aba bagenzi be. Reka ibi byose tubigarukeho. Ni vibe. Kwizera Emeline wamenyekanye nka Emeline Ishyanga, umwe Emeline wa undi mwagiye mubona ari kumwe na The Ben, ubwo The Ben yakururaga Ishyanga bagiye babivugaho cyane ko Emeline we na The Ben bajyaga bagira gutya bagasambana. Amashusho yo yaje ku hano kumba nkoranyambaga ari kugaragaza Emeline ari gusambana. Hari n'andi menshi yagaragaje Emeline ari gushira icupa rya Heineken mu gitsina cye ari kwinyaza, ari kumwe n'abandi bakobwa benshi bakoze akavuyo bari kugenda bakora ibintu byinshi biteye isoni cyane ku buryo umuntu mukuru akifuza kuba yabibona. Aba rero abari abakobwa ngo b'inshuti ze n'undi basanzwe bakora akazi kameze gutya, kuko bagurisha ari amashusho y'urukozasoni arimo ibintu by'ubusambanyi bwinshi, bakayagurisha hanze, ariko ngo bikara akazi bakora. Aba bakobwa rero ngo bakurikiranyweho na RIB, bakaba bafungiwe kuri station ya RIB Kicukiro, ubwo bashinzwa kuno gukwirakwiza amashusho yabo y'ubusambanyi aho bagaragaza bari gukora imibonano mpuzabitsina. Abakobwa bose ni abakobwa beza barebye ku isura, n'abakobwa kabisa b'ikimero, ariko imico yabo n'imyitwarire yabo bikaba ari ibintu bidahitse cyane. Ibi ngibi ni ibintu na Perezida Paul Kagame yagarutseho, aho nyuma yo kubona no mavideo n'aya mashusho y'aba bakobwa, ubwo ano mavideo ya Emeline yari ari kugenda asakara hanze, ubwo hagaragaraga Emeline ari kwinyaza akoresheje icupa rya Heineken yaginjizamo arisohora n'ibindi bintu byinshi cyane biteye isoni. Abakobwa bane nabo bari kugenda bakora ibindi bintu by'ibikorwa bihambaye cyane. Rero iri tsinda ryabo rya Emeline ni itsinda rifite groupe ya WhatsApp yitwa ngo Rich Gang. Iri tsinda ngo ribamo abantu babashije kuba bamenyekana, baribamo n'abantu 9, ubwo muri abantu 9 na Emeline harimo abo bahungu 3, harimo n'abakobwa 6 bari bakomeje kugenda bakurikiranwa barashize hanze amashusho yabo bari gusambana, bari gukora imibonano mpuzabitsina. Ibintu bibabaje cyane ku rubyiruko nyarwanda, urubyiruko rw'abanyarwanda n'abantu muri rusange, kubona ko abana batonya cyane. Emeline mwibwo ko ari umukobwa w'imyaka 23 na bagenzi be n'abana n'abakobwa batonya cyane, kandi abakobwa bagiye bakurira ahantu mu miryango imeze neza cyane kabisa, ariko ugasanga bo imyitwarire yabo nagwitse. Bino mu Perezida yabigarutseho Paul Kagame ari kuvuga ko buryo nubwo twagiye tubabona bambaye ubusa, buriya ko no mu mutwe wabo bambaye ubusa. Ibi yagiye bivugaho ari kugenda bigaruko cyane bitewe n'aya mavideo yarakomeje kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga. Ibintu bidahwitse cyane ku rubyiruko nyarwanda, ibintu bidahesha ishema nk'igihugu cy'u Rwanda, kubona abana batonya nk'aba ngaba bakabaye kuba bagaragaza ishusho nziza y'ejo hazaza h'iki gihugu cy'u Rwanda, aribo bari gukora ibikorwa nk'ibi. Ukibaza se u Rwanda rwacu ruzagira ababyeyi bameze gute? Ese ruzagira abakecuru bameze gute ahazaza, mu gihe turi kubona abakobwa bari kwitwara muri buno buryo? Mwibuke kubona n'abana bakiri batonya, n'abana bahawe uburere, tufata nk'abahawe uburere bize mu bigo byiza, ariko nibo bari gushyira hanze amashusho yabo bambaye ubusa. Amavideo akomeza kugenda acicikana y'abantu bambaye ubusa. Bakora iki? Kwizera Emeline rero ni akomeje kugenda abigarukaho cyane nyuma y'uko amavideo agiye hanze, ari kugenda avuga ko ngo uriya atari we, ko we ngo atagira amatatuwaje n'ibiki byose, ariko abandi bakavuga ko uriya ari Kwizera Emeline wujuje ibyangombwa.
nyuma y'uko rero Kwizera Emeline akomeje kwihakana ati ntago ari njyewe uriya, ntago ari njyewe murambeshyera, amakuru asohotse nuko Emeline ubu ngubu afungiye kuri sitasiyo ya RIB aho akurikiranyweho iki cyaha cyo kuba yarasohoye n'amafoto n'aya mashusho yose ari gusambana n'ibiki byose, mu gihe Emeline we yakomeza kugenda avuga ati ngo wapi, ngo ntago ari njyewe, ngo biki n'ibiki, ngo ntago ari njye, ngo wasambanye, ngo ntago ari njye wakoze iki. Ibi ngibi ni ibintu tugomba kureba tukavuga ese buri muntu wese wigize umutagatifu, kuko muribuka ko nka Emeline ano mashusho atangiye gusohoka yagiye avuga ko ngo atari we, akajya nawe apostinga uturimbo tw'Imana ariko kugaragaza agahinda abantu bari kumutera, ariko birangiye bigaragaye neza ko noneho iki kirego anakirimo neza cyane, kuko nk'iri tsinda bita Rich Gang ubundi mena no matsinda akunze kuba hari mu rubyiruko, ngo amatsinda nyine ari anyuramo ibintu byo gukoza soni cyane kabisa, kuko nanjye hari nk'amandi matsinda amagroupe nzi arimo ibintu ngibyo usanga hari umuntu ngo ushiraho amavideo y'abantu bari gukora ibiriya bikorwa by'urukozasoni by'ubusambanyi akabishiraho, ariko ubwo kugira ngo gushyire mu itsinda rye ngo bikaba byasaba kuba wamuha amafaranga runaka 3,000 5,000 ngo kugira ngo akwadinge muri groupe ujye ubona ibyo bintu by'ubusambanyi beramo. Hari n'andi magroupe nayo usanga ngo acuza abakobwa, handi umukobwa abarimo n'abahungu barimo ngo bakajya bavugana ibiciro bakabahuza bakaba bakishyura, niyo n'amagroupe ngagiye ari kugenda acicikana no mu rubyiruko. Rero ni groupe b'abantu ba Emeline bari barimo, ni groupe igaragaza uburyo ngo bakoraga akazi kabo k'ubusambanyi online, aho bafataga ngo amavideo yabo bari gusambana bakaba bayagurisha cyangwa se bari kwikinisha nka kuriya mwagiye mubibona kugenda bishira bira bikorwa byose bidahesheje Imana icyubahiro, mwagiye mubibona cyane. No rero n'amagroupe agenda avugwa cyane hano ku mbuga nkoranyambaga ari no kugenda cicikana mu rubyiruko, leta igomba kuba yagenda ibishiramo imbaraga. Iki rero ni kigaragaza ko ari umuryango nyarwanda, igihugu muri rusange, ndetse n'ababyeyi b'abano bana bafite akazi kenshi, abana bafite ino mitekerereze, ino migirire bagomba kuba bakora kugira ngo u Rwanda ruje kuza kugira abana bameze neza mu minsi iri imbere, kuko biragaragara ko nk'ababyeyi bareze bano bana agahinda ko bafite ni kenshi. Ese nanone bikakomeza kugenda byibazwa cyane, ati ni gute umwana nguyu akomeza kugira imyitwarire imeze nk'iyi, ese abikomora he, abiterwa n'iki? Ko usanga ko abana benshi nk'abo baba barakuriye mu miryango myiza, baba barize ku bigo byiza, ariko ugasanga imyitwarire yabo ntabwo imeze neza, bambaye ubusa mu mitwe yabo, nk'uko nyakubahwa perezida yakomeje kugenda abivuga. Rero uno mukobwa nyuma y'uko ngo abonye ano mashusho yakomeje kugenda yihakana, yigira nkaho ibyo bintu bitamureba, ariko we n'itsinda rye bakaba bari gukurikiranwa na RIB, aho mu minsi iri imbere aribwo tuzatangira kugenda dukurikirana urubanza rwabo. Ibi nibibahamya bizaba ari icyaha gikomeye cyane, ibi nibibahama kabisa bizaba ari icyaha gikomeye cyane, kuko ibiriya bintu ntabwo ari ibintu bikwiye ku Rwanda, kandi n'ibintu bitanga isura mbi ku Rwanda. Emeline rero we n'aba bagenzi be bakaba bari mu maboko atarayabo, niko twabivuga. Nimba muri n'inshuti zabo mushaka mwabasengera, kuko biriya ni ibintu byafashe intera. Ibaze nawe ikibazo cyageze ku rwego rw'uko n'umuyobozi w'igihugu nawe icyo kibazo asa nk'ukigarukaho. Ibi ni bigaragaza ko iki kibazo cyabaye ikibazo cy'indengakamere. Ikibazo ko ari amavideo mwagiye mubona y'abantu bakobwa, ni amavideo ari kugaragaza isura mbi kabisa y'abakobwa dufite mu Rwanda, kandi abo bakobwa iyo barebye ukagerageza kuba wabitegereza ubona ko ari abakobwa basa nk'aho ari beza, cyangwa se abakobwa beza bafite ikimero, abakobwa b'abastari bahora muri birambo bintu by'ama after party. Mu gihe abana bakobwa noneho abari no gucyanwaho n'icyaha cy'uko ngo babapimye bakabasangamo urumogi, ibintu biteje ikibazo gikomeye cyane. Abakobwa bakora biriya bintu by'ubusambanyi bagashira hanze ari amashuri yabo y'ubusambanyi, noneho kuba banakurikiranwaho kuba noneho bafite n'urumogi muri bo indani, kuba bananywa n'urumogi, ibi nibiramuka bibahamye biraza kuba ari ibintu ni vibe. Rero ugakomeza kugenda ureba ati ese ni gute ibintu biba byakomeje kugenda bivugaruko cyane, ibintu biba bikomeje kugenda bara ku mihanda, ni ibintu biba bigenda bigaruko cyane. Ese urumogi n'ibi bintu by'ubusambanyi byabo bari kubashinja nibiramuka bibahamye, igihano kiraza kuba ikihe? Rero mu minsi iri imbere twitege ko tugiye kuzajya mu manza z'aba bantu, cyangwa se mu bano bantu bazaba bitabye urukiko, aho bazaba bakurikiranwaho bino bikorwa byabo by'indengakamere. Kandi ibi bintu bigomba kuba urugero ku bandi bana b'abanyi b'abakobwa, cyangwa se nabo bandi b'abasore, kuko muri iri tsinda ryabo tukabonye ko harimo n'abandi b'abasore. Ibingibi bigomba kuba intangarugero ku rubyiruko, kugira ngo n'abandi batekereza kuba bakora ibikorwa nk'ibyo ngibyo bitazaba, ko n'abandi batekerezaga muri runo sanse babireka, n'abakoraga ibikorwa nk'ibi babireka. Ibi ngibi ni ibintu rero bigomba kuba intangarugero u Rwanda rukavuga
aravuga ati reka bano bantu tubahanisha itegeko kugira ngo abandi bantu munsi yabo bafatireho urugero batazakora ibikorwa nk'ibi. Rero reka dutegereze igihe runo rubanza rw'aba bakobwa n'aba bahungu bizabera, tuzakomeza kubakurikiranira. Nkwibutse kureba izindi video ziri hano munsi z'amakuru bagiye gukomeza gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, ukuri kose tuba twakuguhaye 5 kuri 5. Ni vibe.